Mbega ijoro, yewe data we! Ah. Ariko uzi ko bya byana byari byambwiye ngo uyu munsi barajya kumva amanota, eh? Ubwo yemwe basha, yemwe yemwe, niko. Eh? Izi saha ni sangahe iyo bageze 2:00? Eh? Ari wenda mwarimu rero ugera ku ishuri mbere. Kugira ngo umuntu agende yambaye ubusa. Mbese biye Kandi bimeze gukererwa, mbabwire, gukererwa kwanyu nibyo bituma muba abantu. Baviye twari tugiye. Muranyumva? Reba ibyo ipantaro z'umugiye witeze. Hakuno nabonye aracyari habona ikintu gisha Ese neza. papa, kugira ngo umuntu agende yambaye ubusa, reka nawe. Reka mbabwire ikirari Papa, cyanyu. wabonye ko nawe ari iniga, natwe tugomba kubirinda. Iniga. Sibyo? Nizere ko mufite amanota meza. Yego cyane. Ngamucomoke. Twe Oya, nako turi mwihuse. abambere. Eh. Ubwo ngubwo. Ndakunda Sawa amanota sawa meza. sawa sawa, nkunda kuriviye nyine rya rindi ryiza cyane. Ariko birabyana n'ubundi ndabaza, n'ubundi se ko nta mwana wanjye warenza amanota 5%? N'ubundi ntabirenza, mugende muzizane mwiza uriya mutwe w'ibenzi murawurya muje. Wenda bizi mani ubu ngubu ni Oya, shagera nawe ni uwanyu. Osha. Ah, Teacher Rones. Yeah! Ubu ngubu tuvuge ko gukorera amanota ukazimuka byarakunaniye. Saziye mu wa mbere. Usaziye mu wa mbere, reba ubwanwa bwarakunaniye. Ibyo bintu ntabwo ari byo, ntabwo. Ubu mu bantu bose wowe uzajya unsabye ngo Wowe utaziye mu jya wa ku mbere. ishuri turahurira, Jya ku ibindi ishuri. byose turabivugana tugeze. Gira vuba. Cya hano se. Ugiye. Ugiye he se? Ngiye mu rugo, wowe Akumiro ni ukomeza. amavunja. Wowe Uretse ukomeza. nakuza ku ishuri sha. Ariko siho ngiye. Ariko wa mwana we, ushobore kuba usanga. Uyu munsi nje gutanga amanota ariko nakerewe. None shati campinga nge. Uyu munsi ahubwo nareba nabi ndanamwica. Njyewe uyu munsi umwanya wanjye mba nkuzi, njyewe nta bintu byinshi. Amanota yanyu, ariko turi abanyeshuri, ariko usanga abanyeshuri bazi batambaye inifomo vipi zabo we, abatambaye ifomo mbabone hariya mujye. Anayikunze ariko burya tukanabonana njyewe. Biravuba hariya noneho mwe. Bimeze neza, teacher. Meze neza, ariko ngusigaye wihaye ibintu byo gusiringa muri iyi minsi. Tujye turebe ibitabo byanyu ukuntu ubundi bimuhagaze. Ubundi bakwitane. Banyita Karine. Ibipanda na bibi, ariko umuntu w'umunyeshuri akabanda. Wowe izo ni inyweri wasutse. Inyweri, umuntu w'umutica we nta n'isoni. Ariko Nongera ku ijambo rimwe. Nimba uri iniga nanjye ndi iniga. Ijambo rimwe nkahita nkwirukana, nta na biro tugira. Tubabarire. 25, abanyeshuri 26. Nabaye umwanya mwiza we. Iyo ubona njya kukubwira umwanya wawe ugahita ukuramo ishati, uba ushaka kugaragaza iki? Kunkubita cyangwa kundata? Ibintu usigaye wayihaye ni ibiki? Impamvu nayikuyemo wabonye nayikunje ahangaha nuko n'ubundi nzi ko nabaye uwa nyuma. Urashaka ko Oya, teacher. Oya, ibyo bintu ntabwo ari byo. Urashaka kwigira abasore Oya, nta hano mu kigo musore. cyanjye. Oya, nta busore. Fata soheri biterike. Yego. Gihanga kano ubugoryi hano. Fata iroti yawe, mwanya wa mbere. Ubu ngiye kujya noneho mekenya imitwe y'ifi ijya mu magoye wa. We umva, mugomba gutaha. Ubundi tugomba kubonana mu gihembwe cya kangahe? Cya gatatu, dusoza umwaka muhita mutaha. Yes, teacher. Mugiye vuba mubone mureba. Ako teacher uri. Umva, reka mbabwize ukuri, biriya nisaga byatsinze, ndayigura, ndayigura. Papa. Eh, muze mwabyana. Twatsinze. Ariko se ko mbona mu wawe namurwanye ku kigo ubu se mwikanze ko mutazasubira kwiga kuri cya kigo ko muvuye mu Rwanda? Ni ibyishimo. Ntabwo twarwanye. Ibyishimo byinshi. Ngaho mu mezi hano ripoti. Akira. Ripoti iyawe iri hehe? Njye naherekejwe n'abantu babiri, icyo urumva n'abatsinda. None iri kwerekana yamenye hari ibigori wagira ngo ni imfungure basize hariya hantu. Ndetse icyo urumva n'atsinda. Funga, funga, funga. Reba uyu nguyu aba yabaye rimwe. Mugabanye amagambo. Mutuze, mutuze. Cyubahiro, si wowe, si wowe nabyise ku itariki 5 z'ukwa mbere 2034, none wabaye 25 nta n'isoni. Naherekejwe n'abantu babiri. Babiri? Ii. Ndumva abakoranye shaka hano. Yego. Wowe urarya ugutwi kumwe guciyemo kabiri. Ayo. Bamwita Eric kibya cyubahiro cya Eric. Wowe wakurikiwe n'abantu 30 na gusa uwatsinze ninde? Uwatsinze ni njyewe. Byiza abana banjye, ariko wowe wabaye wa kangahe? Nabaye wa 25. Mu batangatange none watazajya n'ubacika n'igihembwe cya kabiri, uzaba uwa nyuma ubutaha, uzaba uwa nyuma uwo Nta wa mbere. n'umuntu n'umwe uzamerekeza uyu nguyu, ahubwo tuzajya Sawa, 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 tubatanga. sawa. Papa, uzi Ehe. icyo ujya ukora? Iyo ugiye kujya undemera imitwe ibiri y'isi, kuko wariye imitwe ugira ubwenge. Muzi ukuntu tugiye kubigenza? Tugiye kukibara gutya, tugiye kukibara, urumva? Ubwonko bw'ibenzi uriya mutwe nashyize hariya ni wowe uri buburye, wowe babanza baguha ugutwi kuri we ubwoya batahana. Papa, urabizi. Umva, mugende mujye kuyireba, kajya kuzana kiriya gihimba gisigaye, turumvikana? Papa, ko bajya bavuga ngo Turumvikana. ingurube nirarama, ubwo nimburya nzajya Gerayo, ndara. gerayo, gerayo. Reka Wowe baguha ugutwi tugende. kudaharuye. Oya papa, urongera unsomye kuri ka kayoga, niko gatuma Madamu, mbatanga. madamu, madamu, icyo gikorwa igihe ugutwi kudaharuye, icyo gihungu nacyo gikuremo ubwonko bwose n'ubutogose, ushyiramo ubuto bukeya budashyushye. Sawa.